Iyo tumaze kuvuka turakura, nyuma tugasaza, tugapfa. Nuko ubuzima buteye. Gusa aho ni ku bantu, ndetse hari zimwe mu nyamaswa zifite ubushobozi bw'ubudapfa, zibaho iteka ryose, ku buryo n'iyo ziciyemo ibice bibiri zikomeza kubaho. Izi zibigenza zite? Ni izihe? Ese ntacyo twazigiraho natwe tukabaho budapfa, cyangwa byagira ingaruka mbi? Ibi byose reka tubiramburire hamwe uyu munsi mu kiganiro Le Monde. Ni ikiganiro cya Genesis TV. Nitwa Beric Munyeshyaka, mbahaye ikaze. Kubaho ubuzima bw'ubudapfa ni icyifuzo abantu benshi bifuza, gusa nta kitagira ingaruka, kuko uyu munsi kurya nabi cyane bitera ingaruka zingana nko kurya neza cyane. Ibi bisobanuye ko umunsi twabaho budapfa byagira ingaruka nziza, ariko nanone bikagira imbi. Gusa mu gihe twe tukiri mu nzozi zo kuzabaho ubuziraherezo, hari zimwe mu nyamaswa zo zibaho mu buzima bw'ubudapfa, ku buryo udashobora no kuzica ngo zipfe. Planarian worms, iyi ni iminyorogoto ibarizwa mu bikururanda bifite ubushobozi bw'ubudapfa. Izi nyamaswa zifite ubushobozi bwo kwiyuburura no kwirema bundi bushya, ku buryo niyo wazikatamo ibice bitandukanye, buri gace karongera kagikoramo umunyorogoto mushya, ndetse kakongera kakarema ibindi bice byose byakaswe. Iyi minyorogoto ifite n'ubushobozi bwo kongera kurema ibice by'umubiri yatakaje. Ibindi binyabuzima bishobora kubaho ubuziraherezo mu buzima bw'ubudapfa ni utunyamasyo two mu mazi, utwitwa turtle. Usibye utunyamasyo tuba mu mazi, utuba ku butaka natwo dukunze kuramba cyane, tukabaho ibinyejana. Impamvu ni uko ingingo zatwo zidakunze kwangirika uko imyaka ishira nk'uko bigenda ku bantu. Kugira ngo tubeho iteka ryose, twirinda uburwayi aho turya ibyatsi bitandukanye, tukanirinda kuribwa n'izindi nyamaswa. Iki gihe biba bigoranye ko kapfa. Indi nyamaswa ibaho ubuzima bw'ubudapfa ni Turritopsis dohrnii. Ni ubwoko bw'inyamaswa iba mu mazi, ikaba iri mu bwoko bwa jellyfish. Iyi nyamaswa yirinda gupfa ikora amayeri yo kwirinda gusaza. Dore uburyo ibigenza: iyi nyamaswa iyo ikomeretse cyangwa se ikarwara, irongera ikiyuburura, ikisubiza ibwana, igatangira bundi bushya, mu buryo bumeze nk'uko ushobora gukora impanuka ugasubiza ibihe inyuma mbere y'uko ukora impanuka, bityo ukaba urokotse gutyo. Buri gihe ni uko ibigenza iteka ryose. Ikiganiro Le Monde cy'uyu munsi ntahagihumurije. Nitwa Beric Munyeshyaka, reka tuzasubire ubutaha. Mbifurije gukomeza kugira ibihe byiza.